Ese man, urabona nari mu kazi. Mu kazi mu gitondo, mwana? Sha, ahubwo man, nyamba izina ry'Imana, inzara iranyishe, inzara iranyishe. Ubundi se uturuka mu kahe karere? Sha man, iwacu rero ni kure, man. Gira hirya, gira hirya, gira hirya, utanyanduza. Iwacu, iwanyu ni mu kahe karere? Sha bro, nyine nturutse iwacu mu cyaro, ni iminsi mike y'amazi rwose, inzara iranyishe burundu, iranyishe pe. Reka nze nkuremere ngo akantu kamwe. Ese ni iki, man? Jya neza ariko urya nk'umuntu. Sinakubwiye ko nyabingizi iwanyu zakugendereye? Ubu se wakiriye iwanyu kujyaho, ariko wa mushinga wa betting turawigaho. Man, iki kintu ni igiki, man? Wikora kuri icyo gikombe. Iki kintu se si ubizi? Ni ikintu batekeshamo icyayi. Cyangwa wari ufite izi ni nyabingi uri kugaburira, ntabwo ari ikindi gusa. Iki kintu bacyita ngo? Ndetse ubundi wasubiye iwanyu, ubundi Kigali uzahashobora? Nageze i Kigali. Reba ukuntu wambaye, urambwira ngo nge nzasubire i Kigali. Nanjye ngomba kuzanambara nkawe mu minsi mike. Nta ngendo yundi sha, iravuna. Urabona aho uzageraho kitse nuza muri wa mushinga. Ayo mafaranga ya jya uyakorera uyanzanira, ubundi tujye muri wa mushinga ukore ukoresha iki, ukore ubetinga 1000 ukarya miliyoni. Ntabwo ibyo nabyumva, man. Mbabarira umfashe ahubwo mu ibyo kunywa, ni ukuri ndi majoro. Ndashaka gusubira mu kazi. Aka kantu urakazi? Ah. Bakita keto. Eto. Wigakoraho utakanduza. Ese kimara iki, man? Ibi uko mbona witeretse ibintu Mbese ujya ubona ncana ku matkara? Ese kimara iki? Reka, reka, reka. Aka ngaka harimo, urabona iki ni icyayi, wabibonye? Iki ni icyayi iki tubonga. None teremusi si bimwe njya numva bavuga ngo teremusi? Ntabwo ari teremusi, bayita keto. Keto. Uracomekaho amazi agashyuha, ukanywa icyayi. Ahubwo ndaza kugura amajyane ejo mu gitondo, nzaza kugutira ejo mu gitondo, nzaza kugutira, ntabwo Amafaranga uri bukorere uyazana, ahubwo turaguramo umugati, turebe nayo tubetingisha. Ndayazana. Sawa. Ndayazana, hanyuma ejo uzanize iki kintu, sinzongera kujya mu kazi ngena ntanyweye icyayi. Haguruka n'ubundi turebe, reba n'ukuntu kiba cyambaye amakabutura. Ahubwo man. Ambara ikabutura neza, ambara ikabutura neza. Ndakubwira ngo wambare ikabutura neza, ukayambara. Sinyambare Nde mu neza. boss waguha akazi usa gutya? Ntese ubu sinari nkarimo? Ubu ntabwo nari nkarimo mu akazi. 500? Ubwo se iwanyu wahingiraga angahe? Ahingiraga angahe se? Si 600? 600 se ntabwo ari amafaranga menshi? Uzi yuko wagenda ukaguramo n'ikiro cy'ubugari ukarya? Wateye imbere noneho ubwo ngubwo. Ahubwo nanjye mu minsi mike nzaba nambaye nkawe. Wowe nkubwire, mu minsi mike nzaba nambaye nkawe. Nzagusimbura noneho njyewe nze mu buyede, wowe uze aho ndi. Ahubwo wowe mu gitondo uze kuntiza iyo geto none. Sawa man, sawa man. Sawa, sawa, bro. Mu kazi. Ubuzima bw'i Kigali burakaze kabisa. Uriya mutipe siwe waje mu gipangu ejo bundi agakodesha kariya kageto ka fake? Ndashaka kuzamuremera nkamuha indi myenda mizima, ariko nzanamujyana niyo nama asubira iwabo muri Chine. Ninde? Ni wa mutipe. Ubu wari uryamye se? Unzindutse, mwana, bite byawe? Mva man, nyine ngiye muri cya kiyede cyanjye, mbabarira untize geto. Ushaka geto? Nshaka geto, man. Aho, reka nze nkweranje nk'umuntu w'umusaza, ariko ubanza ujye koga. Dore ibyo byenda ukuntu bisa, ntabwo wakinjira mu nzu yanjye. Iyi niyo myiza mfite reka. Sawa, reka nze nkwereke ukuntu tumutiza nareba. Sawa sawa, neza. Uriya mutipe nzindukiye ngo muhe geto, kuko kandi mfite gahunda yo kwiruhukira nkageza sawa, ariko reka mwaranje nk'umuntu w'umusaza. Gusa byenda buriya nazana matora yanjye, nayizana hinda koko. Ariko umusaza uranzindukiye, dore ngaho yenda, dore agafunguzo, geto ngiyi, kuko sinzi. Ucunge neza amaturano yanjye, ntuyanduze. Ese bro, kuma ibi ngibi? Ndetse siyo ni urufunguzo, uyu nurangiza gukinga urungarure ku muhanda, niho wongeye kuba ngiye. Si ghetto se wanyatse? Mbese iyi niyo ghetto? Si ghetto se wanyatse? Ndashaka, man, ndashaka ghetto cya kindi wampaye cyagiye. Naguhaye Rwa n'iki? rundi wampaye rwarimo amazi ashyushye. Ndetse iriya Ndashaka kujya guteka icyayi. Amaye nk'abanyacyaro, ariko harya muri shiri ni kure, muri None shiri ni se kure. Iriya se none se nakubwiye ko ari kumpaye ghetto? ingufuri, bro? Uriya se nakubwiye ko ari ghetto? Nakubwiye ko ari ghetto. Ghetto? Ghetto. Kiriya kintu nicyo nshaka guteka icyayi nkagira vuba nkagenda, noneho uri muri ama ingufuri. Rwose umwanya uba unesheje iyo uvuga neza se. None se wavuga gute? Reka nzanye kuzana. Mama, iyi se ni ghetto? Musaza, dore unesheje umutwe gusa. Iyo uvuta, fata. Iki nashakaga. Ihute, genda rero.